bombori bombori, ikiganiro cya radiyo urumuri. Sangiye ndo munyarwanda gakone mugabanye kubyina ndabona tubonye umushyitsi. Karibu muyobozi. Muramutse neza mwese. Naringize ngo ni pasiteri ugarutse kudusura. Ndi umunyapolitike ariko ntabwo ndi umupasiteri. Aho uvugishije ukuri ubaye pasiteri waba warenze umurongo. Oya rwose nibyo ni byiza. Karibu nanone abatwa turagukunda. Ugira ngo ntihashize igihe wari waradukwebye. Ntabwo ari kera cyane mperuka hano. Ntabwo ari kera ariko nta nubwo ari vuba. Uheruka hano wambaye amadarubindi. None ndabona ntayo wazanye. Nyiramukami, uyu ni umuyobozi waje kudusura. Fotoraye azabona ko inzara yatwishe. Dore twapfuye nabi n'inzara dawe. Ntureba kuntu tuba dukennye ntura ko inzara yatwishe. Ubukene nabo mwabuhinduye twibanire. Umva da, none tubigenze gute ko ntacyo budutwaye? Ntacyo bibatwaye. Rwose. Muzirike izo hene sha, muzirike izo hene zidakomeza kusakureza umuyobozi. Muyobozi ntureba. N'inzara gusa twabwiriwe. Ese Imana nitanga tuno twungo tukagurwa nzara. Mugabanya agasaku mwaba twamwe twumve. None se tudahezwa urareba ubu iyi ni inzu umuntu yakwiriye kubamo. Ntureba ko abantu bagwingiye. Reba kariya kiko ngo ni nyiramacibiri. Ubukene muratwishe pireze. Mwahisemo kwibanira n'ubukene. Oya ntabwo ubukene bwacu ari twibanire ahubwo bwabaye twitire pireze. Ngo turabahezwa inyuma n'amateka. Nuko batwita. Nuko batwita. Nuko bireba iyi ni inzu ahantu hava. Mwitumba harava neza amazi akamanuka guka kwinjiramo mu nzu tukabura aho turyama n'abana bakarira. Kwemeza nyine nuko nguko nyine turemera none se twabigenza. Ruca mu mako. Ngaho nawe mubwire yumve. Twebwe turabakene kuva kera. Kuva kera kuva twabaho. Erega namwe mukabyemera. Abatwa twaragowe nako mumbabarire nyakubahwa ngo mwatwisa abasangwa butaka nabwo ntabwo tugira mwarabutunyaze. Ngo turabahezwa inyuma n'amateka. Nuko batwita. Mugabanya amarira mwaba. Ngira ngo hari ubwo n'ibintu iyo atari byiza abantu bageraho bakabimenyera nyine bagahitamo kwibanira nabyo. Erega muzagera ni bya bintu nabwiraga ahantu hose abantu ni kimwe n'ubwo mwebwe. Ngo turabahezwa inyuma n'amateka. Mwicupije mukishyira hasi gusa mugahora muraho muri abantu batera imbabazi. Rekeraho reka kodoshenyagurira. Ngo turatera imbabazi. Ngo twaricupe. Mwirirwa mutubeshe ngo twese turi bene Kanyarwanda. Nuko batwita. Cyase. Reba nyirabike mubwire. Nibateho ubutaka bwacu. Ubutaka bwacu turabushaka. Dufite amaboko natwe dukore nk'abandi. Bombori, ikiganiro cya radiyo urumuri. Kurikirana amakuru mu Kinyarwanda kuri radiyo urumuri. Amakuru ava impande enye z'isi yose. Amakuru acukumbuye. Amakuru yuzuye ubusesenguzi. Hahandi wayasanga uretse kuri radiyo urumuri. Nshuti bakunzi ba radiyo urumuri mwiriwe. Tunejejwe no kubagezaho amakuru y'uyu munsi ku wa gatatu tariki ya 3 Mata 2019. Tubaye ikaze mu ngingo zayo z'ingenzi zikurikira. Umurenge wa Cyuve abacitse ku icumu rya jenoside barasaba ko hasanirwa amazu kwenda kubagwaho. Colonel B Murenge Inka Bataza aremeza ko Padiri Sibomana
yatotejwe n'abasirikare ba RPF. Muri Rusizi abayobozi banyuranye bakomeje gusaba abaturage kuba maso ngo hatagira umwanzi ubameneramo. Rusizi abaturage babangamiwe no kutabasha kugera ku bitaro ku buryo bwihuse. Algeria Perezida Abdelaziz Bouteflika yashyize aregura. Venezuela Juan Guaido yambuwe ubudahangarwa. Abana b'umunyamakuru Gashugi ngo baba barahawe impozamarira. Kuri mikoro muri kumwe na Sira Gasasira, naho ku buhanga bw'ibyuma muri kumwe na Bwana Ruizi Simpunga. Mu murenge wa Cyuve abacitse ku icumu rya jenoside barasaba ko basanirwa amazu kuko yenda kubagwaho. Abarokotse jenoside yakorewe abatutsi batujwe mu midugudu ibiri ya Bwiza na Myidagaduro mu murenge wa Cyuve ho mu ntara y'Amajyaruguru barasaba gusanirwa amazu kuko yubakiwe muri 1999 ashaje akabava ndetse harimo n'ayenda guhirima bikaba bishobora gushyira mu kaga abayatuyemo. Ayo makuru turayakesha Patience Ishimwe wagiye kureba icyo kibazo ku bwa Radio Rwanda. Imvura yaguye muri kino cyumweru ntangiriro za cyumweru yagaragaje ko dufite ibintu binashaje zigenda zitura ziva ku buryo zimwe zasakambutse izindi zikavamo imbere mu buryo bugaragara ukagira ngo ahubwo nta mahatari ku buryo plafo zari zihari zabaye nk'iziva zijuwaro cyangwa se ziba nk'aho ariyo matakaro ku buryo n'imbere bagira bakora amazi yagiye yinjiramo. Hanyuma ariko nanone n'inzu mu buryo bugaragara inzu zishaje zagiye zisadagurika ku buryo yinjiyemo n'imbere ubireba neza cyane ukabona hari imikato ku buryo afite impungenge yo kuvuga ko zishobora kuzarahirimamo. Ubundi zubatswe mu mwaka w'1999 bazigemo mu mwaka w'2000 ni inzu zigera kuri 36 muri midugudu uko ari ibiri, imidugudu y'Ubwiza na Myidagaduro mu kagari ka Kimanyana. Abaturage rero bavuga ko rero mu by'ukuri bishaje mu buryo bugaragara kandi ari ikibazo bamaze iminsi bagaragariza ubuyobozi kugira ngo bubafashe, ariko bakaba batarabona igisubizo nubwo kuri ubu ngubu bari kubaka eshatu gusa muri izo zose zigaragara ko zishaje. Ni kumwe na bamwe muri bo ikibazo cyanyu giteye ikindi bizanye. Mu by'ukuri inzu tuzitahamo mbere baratwubakira ati inzu tuzibamo bagera igihe cyo gusanura barasanura nuko uyu munsi narigeze ku munsi ngo barasanura iyanjye banshyira ku rutonde nuko byose barumva ngo bamvuyeho kandi urabona inzu yarasadutse yarashize imbere ni ukugenda mu mabuye nk'aya ngaya nuko nibaza rero igituma navuye ku rutonde biranyuze. Ariko se utari hano wamusobanurira uburyo yumva ishaje gute, dusobanura ukuntu ishaje gute mu buryo bugaragara wenda. Mu by'ukuri irashaje cyane, bayaduhaye amazu atagize pe adakoze ndetse yigera no kuguruka. Abavandimwe nibo bamfashije twongera dusubizaho amabati nuko mu gihe rero cyo gusanura ntabwo bigeze kongera kugaruka kuri sanura. Turi kumwe na Sawiya nawe atubwira umudugudu aratubwira uko icyo kibazo cy'inzu bishaje cyane cyane iz'abakoze jenoside yakorewe abatutsi batuye muri uyu mudugudu ko ari ibiri ubundi biteye gute. Izi nzu z'abacitse ku icumu ziri muri uyu mudugudu wa Myidagaduro no mu Bwiza ni inzu zigaragara ko zishaje. Iyo urebye n'amabati urabona ko amabati yakerebeye yose utamenya ko ari n'amabati. Ikindi ni uko iyi mvura yaguye ejo warabyiboneye ko wasanze abaturage nko kwa Karasira Blaise wasanga wabonye ko ari kudaha amazi mu nzu, byagaragara ko amazi yabateye mu nzu. Iyi nzu yamuhawe n'Imana Ziyada yo yaramenetse yarasadutse yacitsemo kabiri ku buryo amazi yose ejo
iriya mvura yaguye n'umuyaga imvura yose yamusanze mu nzu kandi namwe murihera amaso ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo turi kuvuga kuri radiyo namwe muri abanyamakuru mwabibonye ko inzu zose zasadaguritse tugasaba rero ahantu hose imvura ejo yageze mu nzu kubera akenshi amabati arashaje yarapfumaguritse muno ibiti byariwe n'imiswa iyi nzu rero yari iri ku rutonde iyi nzu ya muhawe n'Imana Ziyada yari iri ku rutonde rw'amazu agomba gusenywa kuko je ntiwanayisanura wabibonye ariko ntabwo tuzi wenda kubera ko bagenda babanza imwe shobora kuba nayo iri ku rutonde ariko iyi nzu yari mu mazu yihuse iyi nzu yari iri mu mazu yihutirwa kugira ngo yubakwe ubundi se tujya kuvuga ngo iyi nzu cyangwa n'izindi zose zimeze zite udusobanuriye mu urebye izindi n'iyi ngiyi yamuhawe n'Imana Ziyada ziratandukanye kuko yamuhawe n'Imana Ziyada yo ishobora no guhirima izindi nuko zapfumaguritse amabati wabonye ko ejo bayoraga amazi zirashaje no mu katana ko zishaje arigaruka muri kubona muri kubageraho kubera uko inzu zimeze ingaruka turayifite kuko iyo umuyaga uje wabonye ko hano mu kagari ka Bukinanyana umuyaga waraje ku biti urabona ko dufite n'ibiti bitubangamiye by'amapoto n'izi nzu rero ziratubangamiye kubera ko niba zishaje imvura ikadusanga mu nzu imvura ikura mu madirisha ikanyura mu mabati ugasanga abantu babyutse bahagazemo hagati kugira ngo imvura ye kubagwaho ingaruka rero turayifite kuko ishobora gusakambuka nijoro turyamye ugasanga imvura yatunyagiye cyangwa se inzu ikaba yahirima ku muntu inzego z'ibanze icyo zitubwira ni uko dukorana nabo inama buri munsi ko barimo baragenda bubaka imwe wabonye ko hano hari imwe bari kubaka nabwo iri muri fondasiyo ariko se kubaka imwe ntabwo ushobora kuzasanga izindi wenda zaravuye ku bantu cyangwa se zagira izindi ngaruka icyo rero nicyo kibazo dufite kubera ko bagenda bubaka imwe nicyo kibazo dufite kuko iriya bagenda bubaka izajya isanga indi noneho yahirimye cyangwa se hari ibindi bintu byiyongeyeho. Colonel Ndegenka aremeza ko Padiri Sibomana yatotejwe n'abasirikare ba RDF. Mu kiganiro Colonel Bem Baltazar Ndegenka yagiranye n'umunyamakuru Tarsise Semana yasobanuye ku buryo burambuye ko nyuma yaho FPR imariye gufata ubutegetsi mu Rwanda abasirikare banyuranye barimo cyane abo muri DMI bakomeje gutera ubwoba Padiri Andre Sibomana bavuga ko ari interahamwe akagera naho yumva ubuzima bwe bugereraniwe akitabaza inzego zinyuranye. Tubibutse ko Padiri Andre Sibomana yayoboraga diocese ya Kabgayi mu gihe wari umushumba wayo Tadeo Nsengiyumva yari yariciwe igakurazo hamwe n'abandi basenyeri kimwe n'abihaye Imana bahaguye tariki ya 5 Kamena 1994. Nimwumva uko Colonel Bem Ndegenka abisobanura. Gutangira akazi kuko nyagutangira icyambere nabanje no kujya gushaka kureba Sibomana ngo amubwire ibyo numvise avuga kuri radio ko afite umutekano mukeya. Rero nashatse umuntu kuko tutari tuziranye nge nari muzi ariko we ntabwo yaranzi. Ndashatse umuntu muzi ndamubwira tugende mubwira uti Colonel Ndegenka arashaka ko muzavugana. Abanza no kubyangira yanyemereye hari hashize nk'icyumweru za kunyakira hagati ya 6:08 we nta bakozi bahari yafunze ibipangu hasigaye akantu ko kugi umuntu anyuramo umwe njyayo mu byukuri nsanga yicaye mu biro yambaye igoti ifunze ibipesi ndamusuhuza mu maso mbona afite tension nini cyane. Namubaza ndashaka kumbwira biriya bintu wavuze ni ibiki n'ibande bagutera. Arambwira ati none zindabeshya ahubwo nyereka andi mafoto y'undi mupadiri bari barishe ntari nzi ko byanabaye iwe Musambira. Ndabase ko bicana uyu baramwishe mu byukuri ntitwumvikanye. Ntabwo nashaka kwambwire abari bo icyo bashaka ntitwumvikanye ahubwo yari afite tension
goti ngiye kubona mbona ni rinini, mbona ko yambaye jire parabara. Biranashoboka kubera ko yari afite n'amaboko abiri munsi y'akabati, mu kabati nabonye ko afite pistolet, ashobora kuba afite mu ntoki cyangwa afite icyuma, ubwo nuko ko afite ubwoba rwose yuko namurasa hari. Ariko kutanabimenya kuko mfite pistolet yambaye jire parabara imbere yanjye muri metero imwe, ntabwo jire parabara yahagarika iryo saso, bishoboka ntiyari hagarika. Kugira ngo irihagarike nuko burasiye hari na distance nibura. Ubwo yarageragezaga ibyo byose, cyo nabonye nuko afite ubwoba, nahavuye tutumvikanye. Kugira ngo nzamenye ibyo ari byo, bukeye nabonye umukoloneli witwa Blanchette muri Minwari wategeka batayo ya Minwari yari Gitarama no mu Canada. Yansanze mu biro hondi, aransuza arambwira ati menya hari numvise bavuga ko ushobora kuba witaye ku mutekano wa Musenyeri, urumva ari byo Musenyeri atagira icyaba, ntacyo yaba rwose yarabiki kubera impamvu nizi. Mbwira ko muzi yandikaga kinyamateka, twese bari tumuzi, ari umuntu wa droit de l'homme, ko simbona ikintu yagombye kuba. Arambwira ati ibyo ari byose abamuteje ikibazo n'abasirikari banyu bakuru bavuga ko ari interamwe. Ntabwo ari interamwe, ngewe ndabizi. Mbakiri nubwo uravuga nindi ati ariko nuriya Colonel Kayonga ajwe wawe, ati niwe bambwiye ko ari interamwe ajwe. Ibyo byo gushakira ndamubwira ntiyabikubwiriye ryari. Abarambwiye ati yabimbwiriye yicaye aho wicaye, nanjye ndicaye ahantu nicaye niwe. Mbo bigenze bityo, numva birantangaje kubona yabikoze gutyo. Haje kuba inama vubaho aho y'abasirikari, nza kubivuga. Umuntu bati utera ubwoba si umwana nindi, si umwana umuntu mwitindira hamwe nindi rwose kuko si umwana ndamuzi ibi kuki hano n'ubara abasirikari bavuga ngo bamuvuga ko ari interamwe. Ariko sinamubwira uwo ari we uwo mvuga. Kayonga arahari. Inama irangiye, nyuma ya saa sita nsubiye ku kazi, nsanga ku biro byanjye hari umuba b'inyamakuru byitwa Gorillas byinshi bituka Kiliziya Gatolika. Ubwo numva ko uwo muntu aho gunsubiza mu magambo yanzaniye ibyo ngibyo ngo Kiliziya Gatolika yagize nabi, ndabyihorera ndabireka. Nza nanone nk'umunsi wa gatatu nkigera Gitarama, abasivili cyangwa abadura baje barambwira bati hari umuntu w'umusivili wafashwe n'abasirikari, niwe watanze amategeko. Oya, ninde? Ndabaza nsanga n'umuntu witwa Kamugisha rero ubwo akazi yakoraga ari ayo nukuvuga intelligence officer, nukuvuga DMI, ukorera DMI muri brigade, ukuriye DMI muri brigade. Nsanga ari we, ndamuhamagara mubwira nti niwe wafashe umuntu ejo bundi. Ati ibyo rero utangiye gufata abantu mpari, ninde mbese babaza umusirikare aje gafata abantu, ninde babaza? Ni wowe. None ndabizi ninde wo gufata abantu utambwiye? Tabizi wafatiye. Ntuzongere niba mwari musanzwe munabikora birarangiye, ntuzongere nza kwirukana. Arabireba bwa rwa mbere n'ubwa mbere yaba aho yumva umusirikare amubwira atyo. Nanone nza kuya i Kigali ndeba kaka, ni ibibazo bya administration ryabinjanye, ariko noneho turagenda mubaza nti kuki mutegereza ko si umwana ari intera hamwe ibi. Naramwumvise kuri radio avuga ko asumbijwe abasirikare bagiye kumwica ku mpamvu ndizi. Atari ko ati giye mbona si umwana nawe akabye. Ese kuki yakabye? Ati icyo gihe bivuga kuri RFI, mu byukuri yahamagaye Nonce Apostolique, aravuga ati abasirikare bagiye kunyica. Nonce Apostolique arampamagara, abimbwiye ndiruka nkandi mpamagara Kayonga kuri telefone, ndamubura. Muhamagara kuri réseau militaire aritaba. Irukankara abantu bagiye kwica Sibomana. Atari ko ati ni jewe wari ugiye kumusura rwose, ntabwo nari ngiye kumwica. Aturumva ntibasi niba yaragiye kumutsura, ati akavungaje kumwica akavuza induru, atumva ko akabye. Aho rero numvise ko kaka ashobora kuba atabizi, ahubwo atabizi bamunyuraho. Wenda nini bagiye kukubwira mbere, umusirikare Mugesera wambwiye kubwo gwicanye, yarambwiye ati barabuvuzi bakuru bose umuntu
twahakanira utarigeze ubona yica abantu ni babiri gusa, ni Kaka na Muhire. Ubwo nanjye kumutinyuka kugira ngo mubaze ni information nari mufiteho, kandi nsanga nkeka ko koko abasirikare barambwe kuri ntabwo Kaka birimo. Ariko Kayonga byo cyamuri natangara kubona bagiye kwica akaba ari we wigirayo. Icyo nicyo cyabanje kuntangaza cya mbere. Muri Rusizi abayobozi banyuranye bakomeje gusaba abaturage kuba maso ngo hatagira umwanzi ubameneramo. Mu ntara y'Iburengerazuba inzego z'ubutegetsi za gisivili na gisirikare zikomeje gukoresha amanama abaturage bo mu karere ka Rusizi begereye ishyamba rya Nyungwe rihana imbibi n'igihugu cy'u Burundi, zibasaba ko bakomeza kuba maso ngo hatagira ubameneramo akongera guhungabanya umutekano w'igihugu. Ni inkuru dukesha Temistokle Mutijima, umunyamakuru wa Radio Ijwi rya Amerika. Ni uruzinduko rwahuriranye na gahunda y'inteko z'abaturage, aho buri wa kabiri bahura n'abayobozi mu nzego z'ibanze hagamijwe kurebera hamwe ibibazo bafite no gufatikanya kubikemura. Aho aba bategetsi baganiriye n'abaturage akaba ari muri kamwe mu tugari dukora ku ishyamba rya Nyungwe tukanahana imbibi n'igihugu cy'abaturanyi cy'u Burundi. Nubwo nta kibazo cya vuba cy'abahungabanya umutekano baturutse hanze y'igihugu cyari cyagaragara muri uyu murenge wa Butare, aba bategetsi bo ku rwego rw'intara bakoresheje uyu mwanya mu gukangurira abaturage kuba maso hagamijwe gukumira ko hari abakoresha izo nzira zombi ngo baze guhungabanya umutekano. Bwana Munyantwara Alphonse uyobora Uburengerazuba ati mwese umenye umutekano ab'imidugudu, umuntu wageze mu mudugudu mugira n'ikayi y'abinjira n'abasohoka agomba kumenyekana, buri muturage muracumbuke agomba kumenya ikintu kije mu mudugudu kitazwi, mu rugo rwawe kitazwi, ugomba kugitangaho amakuru ku neza yawe, ku y'abaturanyi n'igihugu, si byose kuko ibyiza biraharanirwa ntabwo ari ukwigarambira ngo byizane. Abashaka kwangiza umutekano w'u Rwanda baracyahari, ari za FDLR murazumva, hari ibindi, ariko ntacyo badukora nk'abanyarwanda. Nta na rimwe abanyarwanda bashyize hamwe bigeze bakomakomwa n'uwo ari we wese. Mu mateka ya kera n'ayavuba murayazi, nubwo ibihugu byaba bingahe. Ubu ni ubutumwa bumaze kumenyerwa mu ngendo abategetsi batandukanye bagirira muri iki gice cy'igihugu. Ni nyuma y'aho abiyita ko ari abarwanyi b'umutwe wa FLN uvuga ko haranira kubohoza igihugu bamaze iminsi bigamba ko bashinze ibirindiro mu ishyamba rya Nyungwe rikora ku turere 3 muri 7 tugize intara y'Uburengerazuba. Abo bakavuga ko aho banahahanganiye n'igisirikare cy'u Rwanda. Ubwo twerekezaga i Butare hakaba hari amakuru twaje kumenya ko mu rukerera rw'uyu wa kabiri haba hari abantu batamenyekanye biraye mu baturage mu murenge wa Bweyeye uhana imbibi n'uyu wa Butare, binasangiye kuba bikora ku ishyamba rya Nyungwe bikanahana imbibi n'u Burundi. Abo ngo basahuye imyaka ndetse n'amatungo tutamenyeye ingano, bigakekwa ko baba bakoresheje izo nzira zombi. Nubwo aba bategetsi kibatakigarutseho mu buryo bweruye, General Major Eric Murokore ukuriye umutwe w'inkeragutabara ku rwego rw'intara y'Uburengerazuba yabaye nk'ugikomozaho. Mukora no ku ishyamba rya Nyungwe, sibyo? Hari ingegera zijya ziza kwijya mu ishyamba zikabundamo, zabuza amajyo, zikaza nijoro zikaza zibundabunda kuza gusahura imyaka yanyu, zigasahura ihene, shobora no gusahura inkoko, shobora gusahura utwaka wizigamiye twavuye mu byuya byawe, yavuye mu mbaraga zawe. Abo rero ni mwakumire, mugerageze bishoboka byose, murara amarondo, murebe umuntu winjiye iwanyu mutamenyereye, mumubaze uravaho irajya hehe. Nihagira umuntu uza aza gusabiriza nangwa se aza gusaba amazi, ntimuzamwima amazi, ariko mumubaze uravahe ko tuguha n'amazi unayasaba. Uyu musirikare mukuru mu ngabo z'u Rwanda akaba yibukije abaturage aho i Butare ku ruhare rw'ibanze mu gucunga umutekano ari urwabo, ingabo zikaza zibunganira. Ntihazagire uza kugutesha umwanya, yaba ibihuha yaba ibikorwa, aza kuza kubiba, kubangiriza, kubabuza amahoro, sibyo? Bakaza bagava mu ishyamba aho nango bakava hakurya hanga ku gihugu muturanye nacyo yasi Burundi hakurya. Bakava bakaza bakiba ihene yawe wavunikiye, bakiba inkoko yawe, bagasarura imyaka yawe, bakaza bagahutaza umuturage wacu dukunda. Ibyo byose ni mwebwe bireba. Aho bimubona bikomeye, ingabo mukazihamagara, mukabwe muti nyamuna turabona ibyo twagombaga gukora turabikoze, ariko turabona bwebwe biturushije imbaraga. Uru ruzinduko rw'abategetsi b'intara ruje rukurikira urwo baherukaga kugirira mu karere ka Nyamasheke nako gakora kuri iri shyamba rya Nyungwe, aho bari baherekeje abo ku rwego rw'igihugu barimo na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu hari mu kwezi gushize kwa gatatu. Urwo rukaba rwaraje nyuma y'aho abantu bitwaje intwaro bagera ku 100 bagaragaye mu murenge wa Karambi aho Nyamasheke baza no kwinjira mu ishyamba rya Nyungwe aho barwaniye n'abasirikare b'igihugu. Icyakora nubwo bigaragara ko umutekano ukajijwe mu buryo bukomeye haba muri Nyungwe ubwaho no mu bice bihegereye, nta mirwano igaragara cyangwa se ngo yumvikane muri iki gice. Temistokle Mutijima,
Ijwi rya Amerika mu burengerazuba bw'u Rwanda. Tukiri mu karere ka Rusizi, abaturage bo mu murenge wa Butare baravuga ko bafite imbogamizi mu kubasha kugera ku bitaro bya Mibirizi iyo boherejweyo n'ikigo nderabuzima cyabo, ku buryo ndetse hari nabo bisaba kurara nzira cyangwa bagacumbika kugira ngo babashe kugerayo. Abo baturage barifuza ko bahabwa imbangukiragutabara. Ni inkuru ya Didier Ndicunguye wa Radio Rwanda. Minani Zekewusi na bagenzi be bavuga ko iyo bibaye ngombwa ko boherezwa ku bitaro bya Mibirizi barara mu nzira kubera ko imbangukiragutabara idakunda kubonekera igihe, bigatuma bagerayo barembye kurushaho. Ariko wibuke ko nk'umubyeyi ufite inda ugomba kubagwa ntabwo bajya kuri poste de santé bamujyana kuri hôpital Mibirizi. Rero kujyayo bikaba ko wa muryango we uzamusanga kumusurayo, rero kujya kumusura ugasanga ni imbogamizi, bityo bikaba byahungabanya ubuzima bw'umuturage. Ikintu twasaba irambirase bari baduhaye kera yatwaraga abarwayi ntabwo igikora. Ora kuva hano kika kuri centre de santé Nyabitimbo nta hantu kure nawe urahabona, hariho amasaha 4 gutyo n'amaguru. Ngiye kenshi na kenshi ntabwo no mu nzira ntanashikeyo. Tuva saa 6 z'ijoro tukahagera nko mu masaha 3 ya mu gitondo, uba wagenze nta kutagitse. N'Imibirizi twamugezeho tumuhetse, twagenda amasaha mbega no kugenda tukarara mu nzira, twarara mu nzira. Ntabwo umuntu yagenda ngo arare ageze iminsi 2 niyo twakoresha kugira ngo tuzagarukine tugende hano iwacu mu Gasumo. Ntiwagerayo bisaba ngo ejo witegure uzamugereho nk'uko wa gatanu. Icyifuzo cyacu bakaduha nk'ivuriro rifite ubushobozi bwo kuba ryabaga, ibyo byatworohera kugira ngo bazahamagare Imibirizi, imbirasi y'Imibirizi ize irebe umuntu hano. Usanga ari ikintu gikomeye cyane, umuntu afite kuba ari bukire, ariko kubera ko nta bushobozi buri bumugeze Imibirizi akahagera yanegekaye. Iki kibazo ni kimwe mu bibangamiye aba baturage bagejeje kuri guverineri w'intara y'Uburengerazuba Munyantwari Alphonse ubwo yasuraga umurenge wa Butare muri gahunda y'inteko z'abaturage. Guverineri Munyantwari yabijeje ko hagiye kurebwa niba uyu murenge uri mu yabanza guhabwa imbangukiragutabara imwe muri 2 ziteganywa kugurwa n'akarere ka Rusizi. Bagaragaje ibyifuzo byabo n'ibyo bifuza ko twafatanya na leta yakora zihari kubasha kugera ku bitaro. Ngira ngo umuyobozi w'akarere yavuze ko hari imbangukiragutabara ambulance zizagurwa, bakazareba niba hano hari mu habanza, ariko mu kuzibegereza harimo no kubegereza buriya buvuzi bw'ibanze, ibigo by'ubuvuzi bw'ibanze za poste de santé cyangwa poste, kandi muvuze ko hariho yubakwa, hari n'iyuzuye muri aka kagari nanone. Ni ukuvuga rero ko ibyo ngibyo turakomeza tubifatanye kugira ngo ubuzima bwegere, ariyo mbangukiragutabara niboneka, ariko no kugira ngo ubuvuzi bw'ibanze yabonere kuri za poste de santé. Aba baturage bavuga ko mu gihe ngo baba babonye imbangukiragutabara hafi bajya bahita bageza abarwayi barembye kwa muganga bitewe n'uko imihanda yo muri uyu murenge wa Butare iri gukorwa. Didier Ndicunguye mu karere ka Rusizi. Algeria, Perezida Bouteflika yashyize aregura. Nkuko Radio Urumuri maze iminsi ibakurikiranira, abaturage bo muri Algeria bamaze ibyumweru bisaga 6 bakora imyigaragambyo yari igamije kotsa igitutu perezida wabo Abdelaziz Bouteflika bamusaba kwegura nta yandi mananiza. Amakuru dukesha ibiro ntaramakuru z'icyo gihugu aravuga ko ejo kuwa kabiri Abdelaziz Bouteflika yeguye ku mirimo ye yo kuyobora Algeria. Ibi bibaye nyuma yaho igisirikare kimuvaniyeho amaboko, aho cyasabaga inama nkuru y'igihugu ko hakubahirizwa ingingo y'102 y'itegeko nshinga Algeria. Bouteflika agahatirwa kwegura. Yabyanga inteko nshinga amategeko ikemeza ko atagishoboye kuyobora Algeria. Abaturage bakimara kumva iyo nkuru bishimye, ariko bavuga ko bazakomeza imyigaragambyo kugeza igihe ingoma ya Bouteflika n'abamushyigikiye bose iviriyeho, kuko batinya ko Bouteflika yabashuka akava mu butegetsi ariko agashyiraho uwazakomeza gukoreramo. Venezuela, Juan Guaido yambuwe ubudahangarwa. Inteko ishinga amategeko muri Venezuela ejo kuwa kabiri yarateranye ifata icyemezo cyo kwambura uwari umukuru wayo ubudahangarwa kubera ko yavuze ko ari we perezida wa Venezuela. Icyo cyemezo gishobora kumugiraho ingaruka zo kuba yatabwa muri yombi aregwa kuba yaratangaje nyine ko ari we perezida w'inzibacyuho. Tubibutse ko akimara kuvuga ko ari we ubaye perezida wa Venezuela, ibihugu birimo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubwongereza n'ibindi byo mu Burayi byari byaramaze
maze kumushyigikira byemeza ko ari we muyobozi w'inzibacyuho wagombaga gukoresha andi matora. Ni ukubitega amaso tukareba niba leta ya Nicolas Maduro izahita imufata kuko ikomeje kumurega ibikorwa byo kwigomeka yita umukuru w'igihugu. Abana b'umunyamakuru Gashugi ngo baba barahawe impozamarira. Mu gihe hakomeje gukorwa iperereza ku rupfu rw'umunyamakuru Jamal Khashoggi waguye muri Arabia Saudite, ndetse kugeza ubu hakaba hari ibice by'umubiri we bitaraboneka ngo ashobore gushyingurwa mu cyubahiro. Hari amakuru dukesha Al Jazeera avuga ko abana be uko ari 5 bashobora kuba barahawe impozamarira buri mwana, ngo akaba ashobora kuba yarahawe inzu ifite agaciro kabarirwa muri za miliyoni z'amadolari, ndetse hakaba hari n'amafaranga bazajya bahabwa buri kwezi. Tubashimiye kuba mwadukurikiye muri benshi, mukomeze munezerwe mu biganiro bya Radio Urumuri, radio ya Societe Civile Nyarwanda. Mubane n'Imana, murakabaho. Kurikirana amakuru mu Kinyarwanda kuri Radio Urumuri. Amakuru ava impande enye z'isi yose. Amakuru acukumbuye, amakuru yuzuye ubusesenguzi, nta handi wayasanga uretse kuri Radio Urumuri. Bombori ikiganiro cya Radio Urumuri. Sangiye ndo munyarwanda gakonde mugabanye kubyina, ndabona tubonye umushyitsi. Karibu muyobozi. Muramutse neza mwese. Naringize ngo ni pasiteri ugarutse kudusura. Ndi umunyapolitike ariko ntabwo ndi umupasiteri. Aho uvugishije ukuri, ubaye pasiteri waba warenze umurongo. Oya rwose nibyo ni byiza, karibu nanone abatwa turagukunda. Ugira ngo ntihashize igihe wari waradukweba. Ntabwo ari kera cyane mperuka hano. Ntabwo ari kera ariko nta nubwo ari vuba. Uheruka hano wambaye amadarubindi. None ndabona ntayo wazanye. Nyiramukami, uyu ni umuyobozi waje kudusura. Fotoraye bazabona ko inzara yatwishe. Dore twapfuye nabi n'inzara dawe. Ntureba kuntu tuba dukenye ntura ko inzara yatwishe. Ubukene nabo mwabuhinduye twibanire. Umva da, none tubigenze gute ko ntacyo budutwaye? Ntacyo bibatwaye. Rwose. Muzirike izo hene zidakomeza kusakureza umuyobozi. Muyobozi ntureba. N'inzara gusa twabwiriwe. Ejo Imana nitanga tuno twungo tukagurwa nzara. Mugabanya agasaku mwaba twamwe twumveka. None se tudahezwa urareba ubu iyi ni inzu umuntu yakwiriye kubamo. Ntureba ko abantu bagwingiye. Reba kariya kitwa ngo ni Nyiramacibiri. Ubukene muratwishe pireze. Mwahisemo kwibanira n'ubukene. Oya ntabwo ubukene bwacu ari twibanire, ahubwo bwabaye twitire pireze. Ngo turabaheze inyuma n'amateka. Nuko batwiye. Nuko batwiye. Nuko bireba iyi ni inzu ahantu hava. Mwitumba harava neza amazi akamanuka guka kwinjiramo mu nzu tukabura aho turyama n'abana bakarira. Kwemeza nyine nuko nguko nyine turemera, none se twabigenza. Ruca mu mako. Ngaho nawe mubwire yumva. Twebwe turabakene kuva kera. Kuva kera kuva twabaho. Erega namwe mukabyemera. Abatwa twaragowe nako mumbabarire nyakubahwa ngo mwatwisa abasangwa butaka nabwo ntabwo tugira mwarabutunyaza. Ngo turabahezwe inyuma n'amateka. Nuko batwiye. Mugabanya amarira mwaba. Ngira ngo hari ubwo n'ibintu iyo atari byiza
abantu bageraho bakabimenyera nyine bagahitamo kwibanira nabyo. Erega muzagera ni bya bintu nabwiraga ahantu hose abantu ni kimwe n'ubwo mwebwe ngo turabahezwa inyuma n'amategeko mwicupije mukishyira hasi gusa mugahora muri aho muri abantu batera imbabazi. rekeraho reka kodoshenyagurira ngo turatera imbabazi ngo twaricupe mwirirwa mutubeshe ngo twese turi bene Kanyarwanda. nuko batwita cyashe reba nyirabike mubwire nibateho ubutaka bwacu turabushaka dufite amaboko natwe dukore nk'abandi. Bumburi ikiganiro cya radiyo urumuri